Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Tugiye kugira ibihe byiza cyane rwose, tugiye gufashwa n'ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Mwami Yesu, urakoze cyane none kuza kutuganiriza ijambo ryawe kuri uyu munsi. Turagushimye, ni ukuri tuba dukeneye amakuru yo mu ijuru, tuba dukeneye kumva icyo uvuga. Ubwo rero Mwami, genda kuri igikoresho wowe uvuge, hanyuma tambuka ijambo ryawe ryumvikane, ababyumva bari mu rusengero bibafashe, n'abazabyumva nyuma nabo rizabafashe. Kandi ndinginze kugira ngo abantu bose bumvire ijambo n'abazabyumva, buri wese umubere igisubizo mu byifuzo afite, abarwayi ubakize mu izina rya Yesu, abari mu ngorane zitandukanye ni ukuri ubabere igisubizo, kugira ngo ni ukuri abantu bose bagubwe neza. Nicyo nifuza, kandi uzi ko wifuza ko abantu bagubwa neza. Urakoze rero kubyumvise, urakoze kugiye kubana natwe ijambo ryawe mu izina rya Yesu, amen. Tugiye rero kureba ijambo ry'Imana, tubona hano mu Bakorinto ba mbere igice cya kabiri umurongo wa cyenda gusa, haravuga ngo ariko nk'uko byanditswe ngo iby'ijisho ritigeze kureba n'iby'ugutwi kutigeze kumva, ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabyiteguriye abayikunda. Mbega ijambo ryiza, Yesu ashimwe. Tugeze mu mwanya mwiza rwose wo kumva ijambo ry'Imana. Bene Data, ndabizi ko buri wese aba afite ibyacamo muri iyi si bitamworoheye, kuko iyi si ni isi ya kaga, ni isi y'ibibazo, ni isi umuntu wese uri kuri iyi si azi ko ari guca mu bibazo. Yewe na Yesu ubwe yarahageze, na wenyine abona ko ari ku isi, yahuriye n'ibibazo bikomeye cyane, ndetse byarangiye bamubambye, bamwishe, bamubambye. Iyi si ni isi itaduha kunezerwa igihe cyose, uretse gusa ko iyo duhungiye muri Yesu, Yesu aduha amahoro mu mutima, ariko turi guca mu buzima bugoranye hano kuri iyi si. Noneho Pawulo yandikira Abakorinto yarababwiye ati nubwo muri mu isi imeze gutyo, ifite ibibazo bingana gutyo bikomeye kandi byinshi kandi byiyungikanya, nta ibibazo bivaho haza ibindi ibibazo bigenda bi, mbese ubuzima muri iyi si ni ubuzima bw'ibibazo, niko navuga. Ariko turwanisha izina rya Yesu kugira ngo dutambuke muri iyi si dufite ubutsinzi muri ibyo bibazo, tugakizwa mu bibazo bigize itandi, tugakizwa mu burwayi umuntu agakizwa, mu bukene umuntu agakizwa, mu kwangwa umuntu agakizwa, mbese ibibazo ni byinshi, yenda simvuze icyawe, ariko dukizwa mu buzima, dukizwa mu buzima ubwo ari bwo bwose tugezemo. Ubundi gukizwa ni icyo bisobanuye, ni ugukomeza ukaba muri Yesu utiteye ku buzima uri gucamo uyu munsi. Pawulo yitegereje aravuga ati Abakorinto, reka mbandikire, ndabizi bari kunyura mu bintu bikomeye, mbabwire yuko Imana hari ikintu imishuriye. Pawulo aravuga ati mu byo Imana imishuriye harimo ko iby'igisho ritigeze kureba n'iby'ugutwi kutigeze kumva, ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabyiteguriye abayikunda. Yesu ashimwe. Iby'ijisho ritigeze kureba. Bene Data, tureba byinshi
ariko tujya kuri iyi si tubona ni byiza hari imijyi tunyuramo ugasanga kavuga uti mana yanjye mbega umujyi mwiza amayetaje amazu meza kavuga uti yewe utaha muri heza koko hari tujya tureba ibyiza byinshi amaso njye reba ibyiza nubwo tujya muri iyi si irimo ibibazo ariko njye tureba ibyiza ariko n'igihe tureba nanone n'ibibi kuko byose amaso areba ibyo ashoboye kugeraho byose hari igihe tureba ibyiza hari igihe tureba ibibi ariko noneho Pawulo aravuga ati ntitaye ku byiza mwabonye muri iyi si ntitaye ko hari ibintu wabonye ukavuga uti ibintu ni byiza cyane kandi ntitaye ko nanone hari ibintu wabonye bibi mu buzima hari n'abantu barebye ibintu byabahahamuye umuntu agahambwa kubera ibintu abonye kubera ko biteye ubwoba ariko Pawulo aravuga ati ntitaye kuri ibyo bintu ni mu kubona n'ibyo mwabonye ejo cyangwa mu gihe cyashize mbatangaje yuko ijuru rimbwiye ngo ibyiza bitigeze kureba byiza cyane biruta bya bindi wabonye byiza cyane wita ko ari byiza ati imana imishuri yuko ibi byo utigeze ubona ibidafite aho bihuriye n'ibyo wabonye ukabishima muri iyi si ati imana imishuri yuko ibyo bintu uzabibona mu ijuru iby'ijisho bitigeze kureba muzayibona mu ijuru nawe mutekereze hari ibintu byiza mwagize kubona buri wese mu cyiciro cye imana igenda iduha amahirwe yo kugira ibyiza tubona ariko muri ibyo byiza wabonye uvuga ko wabonye washimye mu ijuru uzasangayo ibyiza cyane bihebuje ku buryo nta bihuriye n'ibyo umaze kubona kugeza uyu munsi bityo rero ubuzima uri gucamo uyu munsi umenye yuko ari ubw'igihe gito ahubwo ko hari ibyiza imana yakubikiye mu ijuru uzabona byiza cyane ku buryo mbese utazibuka no mu buzima uri gucamo none ruvuga ngo duhishiwe ibyiza mu ijuru tuzabonayo bizatwibagiza bizatuma tuba mbese kuko ahubwo buryo ubuzima bwiza ni ubu ngubu ubu turi guca mu buzima ubona atagwita ubuzima tugiye kurya ubuzima mu ijuru tugiye kurya ubuzima bwiza mu ijuru ibi ngibi imwe tubuzima hano muri iyi si ngibi ngibi bacumuza mukavuga ngo twabonye ubuzima ngo uyu munsi ngo twagize ubuzima ngo twabonye ibintu byiza twanjoyeza ibintu byiza twagiye ahantu heza twajyanye n'abantu beza twanyoye ibintu byiza reka da tugiye kurya ubuzima mu ijuru ngo iby'amaso atigeze abona iby'amaso yacu atigeze abona byiza ngo turabibikiwe mu ijuru tuzabona ibintu tutigeze kubona n'amaso yacu tuzatangara cyane tuti ujya kumva ubuzima nyakuri ni ubu ngubu ubwo rero ubwo buzima bene data ndabwo wakumbuje ntimurangazwe n'iyi si ntimucibwe intege n'iyi si ibyo muri gucamo bibagoye ntibarangaze dufite ibyo amaso yacu azabona atigeze abona kugeza uyu munsi ubwo ntabwo twirirwa mvuga intege imwe n'imwe nagiye mbona ari myiza niba nyivuga rwose kuko ntabwo bihuriye n'ibyo ndi gusoma nonaha mu ijambo ry'imana ntabwo bihuriye ntabwo twirirwa nyivuga ntabwo gutanga urugero rw'umujyi uyu n'uyu twe ntabwo tuwuvuga ngo ibyo amaso yacu atigeze abona tuzabisanga mu ijuru byiza cyane ku buryo ubuzima bw'uyu munsi mwihangane bene data mu bucemo ni igihe gito tukabuvamo tukajya mu buzima nyakuri tukanjoyinga ubuzima nyakuri mu ijuru ubuzima bw'iteka ryose tubona ibintu tutigeze tubona muri iyi si biryoheye amaso ureba ntuhage kandi udafite umuntu wawe ukwaka utazapfa n'icyo ari cyo cyose ukazaba mu buzima bumeze gutyo buryoshye gutyo mu bwami bwo mu ijuru bene data mwihangane abarwayi mwihangane abakene mwihangane abafite ibibazo mu ngo mwihangane ababenzwe mwihangane abasore mwe abafite ababanga babarwanya mwihangane abadafite akazi mwihangane abafite akazi kabi mwihangane bene data abananiwe kwiga mwihangane
abadafite amafaranga mwihangane dufite ngo ibyo tugiye kuzabona mu ijuru tutigeze tubona kuvuga tutazibuka ibyo muri iyi si turi gucamo uyu munsi n'abafite ibyiza twabita byiza muri iyi si ntawe buriya n'ibyo tuzabona tugeze mu ijuru ubwo dufite ubuzima bwiza tubikiwe n'umurangazo n'ubuzima bw'uyu munsi ubuzima nyakuri bwacu ntabwo ari ubungubu ubungubu ni ubw'igihe gitoya Pawulo akomeza avuga ati n'ibyo gutwi gutigeze kumva kera njyaga numva indirimbo ntarakizwa nkumva ni nziza maze gukizwa hari indirimbo nziza njya numva nkumva ndafashijwe nkumva imana yanjye mbega indirimbo nziza hari abahanzi bahimba indirimbo rwose ukayumva akavuga ati iyi ndirimbo kuko ni abantu bayihimbye cyangwa ukumva ni nziza ukumva wayisubizamo numva ukagira indirimbo nawe nzasubizamo mu kanya ariko kumwe abayibona babyumvaga ikaragira mu nyaha isubiza mu kumva ni nziza indirimbo nziza y'Imana ihimbaza Imana nkumva ni nziza mbega indirimbo nziza kuyumva we ntabwo mvuga umuhanzi uwo ari we muramuzi abenshi ariko ni indirimbo nziza cyane nkunda ariko simwe gusa hari n'izindi nyinshi nkunda zo muri gospel indirimbo nziza cyane ariko ibyo amatwi yacu atigeze yumva nitugera mu ijuru njye nkumbura cyane kuko ngo hari indirimbo ngo abamarayika bazatwakiriza ku itorero rya kirisito bizamugwa tuzaba turi umugeni yesu ari umukwe tugiye rero mu bukwe ubukwe bufite umukwe bufite n'umugeni n'abatumiwe abanyarwanda bavuga batumiwe si njya muri ibyo ngibyo ariko bavuga ngo abamarayika hari indirimbo ngo bazatwakiriza indirimbo bazakiriza umukwe n'umugeni cyangwa se indirimbo izakira umugeni iyo ndirimbo mana yanjye ni ukuvuga ngo kuko muri ibyo tubona mu isi birusha ibyo mu ijuru mutekereze abareka bazaba bafite gitari basi n'abazaba bafite ariya mitari yandi ya kompanyoma n'ibiki byose n'abafite sente hariya bacuranga n'abahagaze b'amajwi atandukanye noneho mutekereze n'amatwi yacu n'amatwi yawe reka mvuge wowe igihe uzumva abamarayika ubwa mbere bakoze ku mirya ya gitari batangiye iyo ndirimbo mana yanjye bava gutuza urumwuka abantu bazajya mu gicu ndakubwiye ngo tuzaguruka bizaba ari ibintu bitangaje biryoheye amatwi kumva abamarayika bakoze kuri ku majwi numva twebwe ducuranga bo muri iyi si ducuranga abacuranzi bacu bo muri iyi si hari abazi gucuranga igitari nko kumva acuranze igitari solo kumva acuranze kuko ubu tubona ni umuhanga mu gucuranga ariko noneho burya abantu bazi imiziki hari abagenda bumva ko harimo udukosa ariko nubwo acuranga neza ko hari akantu n'umwese kagiyemo ariko noneho mutegereze igihe abareka bazakura ku mirya y'igitari nta kosa rishobora kumvikana nta kosa rishobora kuboneka mu gucuranga kwabo mutekereze iyo mirya y'igitari y'abamarayika na piyano hirya aho ngaho idafite ikosa na rimwe rishobora kuza mu gucuranga kwabo mutekereze iyo ndirimbo ukuntu izaba imeze izakira umugeni n'umukwe birumvikana nyine ubukwe n'umugeni ubwo mutekereze indirimbo izatwakira mu ijuru uko izaba imeze abamarayika bacuranze tukibumva ubwa mbere kuko tuzagira ngo tubamenyere tuba ari ibintu byiza ariko tumenyereye ariko mutegeze igihe tuzabumva ku nshuro ya mbere bacuranze bakoze ku mirya abuze urumwuka ndababwiriza ukuri tuzabuzura icyo gihe induru zivuge ngo iby'ugutwi kutigeze kumva noneho hari ikintu paul yavuze aravuga ngo ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu murabona umutima w'umuntu abamo byinshi turatekereza hari igihe utekereza ibintu ukumva uranezerewe utekereje ibintu byiza akenshi umuntu aba yifuriza ibyiza nyine ukumviriza umunezero kubera ko hari ibintu utekereje byiza noneho mutekereze igihe tuzaba tugeze mu ijuru noneho mu mitima yacu hajemo imitekerereze hajemo ibintu bitabashije kwinjira mu mitima yacu mbere hose
imitekerereze mishasha gutekereza bidafite umwijima gutekereza bidafite amafuti gutekereza bidafite inzangano gutekereza bidafite ishari gutekereza bidafite umujinya gutekereza bidafite inzika gutekereza bidafite kwifuza gutekereza gufite umucyo gusa gufite ukuri kw'ijambo ry'Imana gutekereza gufite gusa ibyo Yesu ashaka gutekereza iby'imitima yacu itabashije kubasha kwinjiza muri yo ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu icyo gihe bizinjiramo byiza cyane imitima ihinduke uburyo gutekereza we gushya yabwiye ntekereza mu ijuru koko tuzagira imitima mishyashya yagiye ntekereza ntabwo urugero wenda ushobora kuba atari rwiza cyane ariko dutange nawe mutekereze igihe Sawuli atahinduka Pawulo bica Stefano ngo imyenda ya Stefano bayirambitse ku birenge bya Sawuli byerekana mbese ko mu by'ukuri rwo Sawuli yahindutse Pawulo nyine nyuma buriya Sawuli niwe mu by'ukuri usa nkaho yatanze Stefano ngo apfe kuko yari mu bantu b'abayobozi mbese yari ayoboye iyo operasiyo urebye mu by'ukuri nawe mutekereze Stefano bamuteye amabuye ibuye rya nyuma ryamwishe ntumbaza abateye uwo ari we ariko nyine byose yakorewe hari irya nyuma ryamunogoje Stefano yikubita hasi arapfa ariko agahita ajya mu ijuru nyuma yaho ubu ngubu Sawuli nawe yaje guhura na Yesu Yesu akamuhindura byanze bikunze amuhindura Sawuli ahinduka Pawulo nawe aza gukizwa nyine nawe aza gucibwa igihanga nawe ajya mu ijuru asanga Stefano wa wundi bateye amabuye imbere ye Pawulo asanga Stefano mu ijuru mutekereze hatabayeho kwinjira mu mutima h'ibintu bishyashya aba bantu murumva bareba n'abandi ariko iyo ugeze mu ijuru Imana yinjiza mu mutima wawe ibitigeze bibamo mbere ni ukuvuga mu yandi magambo Pawulo yabonye Stefano hamwe ndetse Stefano abona Pawulo nka mwene se barahoberana bakundanye cyane rwose nta gutirisha mbese bahoberana rwose bakundanye nka bene data byerekana ko mu ijuru imitekerereze yacu izahinduka nta mwanzi mu ijuru ahubwo twe tuzaba dukundanye turi abana b'Imana data ari umwe data wa twese nyine twe turi abana be dukundanye ijana ku ijana imitima yacu ari mishyashya ubwo rero Pawulo aravuga ati ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu ati ibyo byose Imana yabyiteguriye abayikunda rero ni ukuvuga ngo turahishiwe bene data turahishiwe iby'ijisho ritigeze kureba n'iby'ugutwi gutigeze kumva ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu ngo ibyo byose Pawulo yavuze ngo ibyo byose Imana yabyiteguriye abayikunda ni bande ni abemeye Yesu bakihana ibyaha byose bagasaba imbabazi hanyuma bakandika bakemera ko Yesu ari umukiza wabo ahubwo nibo ibibiliya ivuga ko bakunda Imana ndetse Yesu akunze akavuga ngo nzamenya ko munkunda nimwitondera amategeko yanjye amategeko yanjye Yesu amategeko avuga ni ayahe mu by'ukuri yaravuze ati amategeko yose ushobora kwendera muri abiri gusa ati ukunda Uwiteka ukunda na mugenzi wawe mu yandi magambo nta n'ubwo ushobora kunda Uwiteka ukunda na mugenzi wawe utakira Yesu mu bugingo bwawe kuko Yesu yubakiye mu bugingo bwawe ni uko washoboye gukunda data no gukunda mwene so kandi umutekereza Yesu ukaba urayujuje ubwo rero abantu bameze batyo rero ni bo babikiwe ibi byose ibyinjiro bitigeze kureba iby'ubucuruzi bitigeze kumva ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu ngo ibyo byose hatavuyemo na kimwe Imana yabyiteguriye abayikunda mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe ndakwingiza kugira ngo uzatubashishe kugera hariya hantu ugutwi kwacu kuburyo tutigeze kumva amaso yacu nubwo atigeze abona kandi mu mitima yacu hinjiremo ibitigeze kwinjiramo imbere hose tugire update ibintu byose bibe bishyashya kandi tube mu buzima bwiza bumeze gutyo kugeza iteka ryose mu izina rya Yesu ndagusabye amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu Imana ibagirire neza kandi biteho muri byose mu izina rya Yesu amen
niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si